Reka nongere ngusuhuze nanone nkwifuriza kugira ibihe byiza aho dukurikiranye, nibutse no gukora subscribe. Kuva kera abahanga mu bijyanye n'imiterere ndetse n'imyitwarire ya muntu bavuga ko abantu batatera kimwe bitewe n'igihe bavukiye, amatariki n'amezi bagiye batwitirwamo, ndetse bitewe nanone n'igihe bamutwitiye, niba ari mu gihe cy'ubushyuhe se, mu gihe cy'ubukonje, mu bihe by'ibirori n'ibindi, ndetse ukongeraho naho ukwezi kwari kuri ndetse n'izuba aho ryari riri. Ibi rero biri mu bituma abantu batatera kimwe ndetse bitewe n'amezi bagiye bavukiramo, bakaba batagira n'imico igiteye kimwe. Buno bushakashatsi bukaba bwaragaragaje ko abavutse mu kwezi kumwe benda guhuza imico ku kigereranyo cya 90% cyangwa munsi yaho gatoya cyangwa hejuru ya 90%. Bityo rero ukaba wabigenderaho umenya umuntu mugiye kubana cyangwa se inshuti yawe uko iteye, bikaba byatuma umenya ibyo ikunda n'ibyo yanga. Ahangaha tugiye guhera ku bantu bavutse mu kwezi kwa mbere, ukwezi benshi dukunze kwita Mutarama. Abantu bavutse mu kwezi kwa mbere ni abantu bifitemo ubushobozi bwo kuyobora, ndetse bakaba ari n'abantu bigenga cyane. Wumva ko ibintu byose bashobora kubyikorera nta bundi bufasha bahawe, ndetse ni abantu batuje cyane. Ariko nubwo ari abantu batuje cyane, ni abantu bakunda gusabana cyane. Abantu bavutse mu kwa mbere nanone ni abantu batekereza cyane kandi bazwiho no guhanga udushya hamwe no kugendera ku mategeko cyane. Nanone kandi ni abantu bakunze kwita ku bintu by'umuco cyane, aho usanga cyane cyane nk'abasore iyo bagiye gutereta kenshi bakunze gutereta abakobwa bo mu cyaro, ndetse n'abakobwa kandi bikagenda gutyo. Ikindi ni abantu bakunda abantu babatera imbaraga cyane, kandi bakunda ko abantu babari iruhande bahora bishimye. Ntibakunda cyane abantu bababaye cyangwa bari mu gahinda, bityo bikaba byatuma bakora ibishoboka byose kugira ngo ababari iruhande bahore bishimye. Ikindi abantu bavutse mu kwa mbere ni abantu badakunda kurwaragurika. Hano reka turebe ibibi bibaranga. Umuntu wavutse muri uku kwezi kwa mbere si kenshi azakumva ngo agutege amatwi, kandi nyamara nta bundi bugome burimo, kuko kumubwira ibintu byinshi si ibintu bakunda cyane. Niba ushaka kugira icyo umubwira, umubwire uhita urasa ku ntego, kuko ushobora kuza gusanga atakigukurikiye. Ntago kandi bakunda ibintu bya kururukururu, aba yumva kuba ari wenyine bimuhagije, ariyo mpamvu rimwe na rimwe utazakunda kumusanga mu bantu benshi, cyangwa rimwe na rimwe wanamutumira mu birori ntazi kandi nta n'ikindi kintu arimo gukora. Hari igihe kigera niho akumva arababaye cyane kandi ntacyo yabaye, nta n'icyamubabaje. Ikindi gihe akumva arishimye kandi nta n'icyamushimishije. Ibi rero bikaba byagira ingaruka ku bantu benshi babana nabo cyangwa se abo bahorana, batabasha kwakira imyitwarire y'uwo muntu. Umuntu wavutse mu kwa mbere mu rukundo rwe ni umuntu akenshi ukunda gukundana n'umuntu w'inzozi ze. Ntibibagora cyane kuko bifitemo ikintu kimeze nka rukuruzi. Icyo bitaho cyane mu rukundo ni ibyishimo bihoraho, kandi iyo wubatse n'abahanga cyane mu kubungabunga amahoro mu rugo rwabo. Mbega muri make twavuga ko umuntu uvuka mu kwa mbere ari umukunzi mwiza cyane. Inama abahanga bakugira niba uvuka muri uku kwezi kwa mbere ni uguturisha umutima wawe, ndetse no kugerageza gutega amatwi abandi, ndetse no kugerageza gufasha abandi, kuko mu buzima bwawe nawe urabizi iyo ukeneye ubufasha ku muntu ntububone ukuntu bikugora ndetse bikanakubabaza. Reka tujye ku bantu bavutse mu kwezi kwa kabiri ariko bita Gashyantare. Abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri ni abantu barangwa n'urukundo rwinshi cyane, ahantu bari hose iyo nta rukundo ruhari nta kiba gihari. Ni abantu kandi bagira impuhwe cyane, kuko ntiwapfa no kubona umuntu barenganye. Ndetse kandi niyo babonye umuntu wirengagijwe cyane usanga ari ibintu bibabaza cyane. Abantu bavutse mu kwa kabiri ni abantu bakunze kugira intego zikomeye cyane mu buzima bwabo, kandi iyo batazigezeho barababara cyane, ndetse bagahora bicuza, bicira urubanza, bibaza bati ese ni iki tutakoze kugira ngo twe kugera ku ntego yacu. Abasore bavutse mu kwezi kwa kabiri ni abantu bakunze gukurura igitsina gore cyane, bagahindura ibyiyumviro byacyo, ndetse kandi ni abantu bakunze kuvugisha ukuri cyane,
ikindi bakunda no kurwanirira uburenganzira bwabo. Iyo ari abagore ni abantu bakunze gukurura cyane igitsina gabo, kabone n'iyo yaba adafite uburanga bushamaje cyane, usanga bakunze gukundwa cyane. Ikindi abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri ni abantu bakunze guhindagura ibyiyumviro byabo cyane, ku buryo ushobora gusanga ibyo yatekereza uyu munsi cyangwa se yari ari gupanga gukora ejo atari byo agitekereza. Reka turebe ibibi bikunze kubagaragaraho abantu bavuka mu kwezi kwa kabiri. Ni abantu bakunda kugendera mu kigare cyane, ku buryo hari n'igihe akora ikintu kitari kinamurimo kuko abonye abandi bari kumwe na bo babikoze. Ikindi ni abantu batazi kuvuga oya, ku buryo rimwe na rimwe bakunze kwemera ibintu nabo ubwabo batazi uko bazabikora, cyane cyane nko ku muntu utari ufite andi mahitamo. Bityo kubwo kwanga kumubabaza cyangwa kumva ko amuhemukiye, agapfa kwemera nawe ibyo utazi azakora. Ikindi ni abantu bakunze kwiyemera cyane bumva ko ari abanyakuri cyane, kuko bazi ko ari gake bashobora no gukosa kandi nyina byiza cyane kuko bita kuri buri kintu. Abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri mu buzima bwabo bw'urukundo bagira urukundo rwinshi cyane. Iyo ari umukobwa atangira kwibaza uti ese umusore dukundana ni uwa nyawo, ese uriya muntu tuzarambana, ndetse n'iyo ari umusore nawe ni uko nguko akunda kwibaza, aba yibaza niba uri umukobwa w'imico myiza, niba muzarambana, kuko batinya kubabara mu rukundo. Ikindi abantu bavutse mu kwa kabiri ni abantu badapfa gufuha cyane, ariyo mpamvu usanga badapfa gushwana n'abakunzi babo, ariko nanone ngo iyo bafushye bifata urundi rwego cyane, ku buryo akenshi ari n'igihe n'umubano wanyu uhita urangirira aho ngaho. Reka turebe inama abahanga bagira abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri. Niba waravutse mu kwezi kwa kabiri, ugomba gutangira kwiga kwimenya. Ikindi, irinde amasezerano uha abantu kuko bishobora kuzakugaruka nyuma. Kandi nanone ntukumve ko utakosa, nta muntu n'umwe udakosa, nta muntu n'umwe uhora uri umwizerwa cyangwa uhora uri umunyakuri. Ikindi, mu rukundo rwawe ukwiriye kwiga kwimenya kandi ukagira amakenga cyane ku mukunzi wawe, kuko niba ari uwa nyawe, kuko mu buzima bw'urukundo iyo usanze waribeshye uricuza cyane. Mu buzima twese turakunda, ariko nanone tukifuza gukundwa. Iyo ugize amahirwe ukabona umuntu ugukunda ubuzima bwawe bwose, urishima cyane ndetse ukazarinda usaza ukishimye. Niyo mpamvu guhemukirwa n'uwo ukunda bibabaza cyane. By'umwihariko rero abantu bavutse mu kwezi kwa kabiri ni abantu bakunze kugira agahinda kenshi iyo bahemukiwe n'umuntu bakundanaga. Niba uzi ko umuntu muri kumwe nta gahunda umufiteho kandi akaba ari umuntu wavutse mu kwezi kwa kabiri, wiguma kumutesha igihe kuko yazababara cyane. Nahangaha dusoreje ikiganiro cyacu, ubutaha tuzaza dukomeza n'abavutse mu yandi mezi, ariko wibuke gukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ikiganiro cy'ubutaha. Wakoze kudukurikirana.